Mu minsi yashize hano haherutse kubera ubukwe, hanyuma muri ubwo bukwe aba filles d'honneur bari bambaye nabi, baje bambaye ibintu bisatuye, bahereye hano basatura, barazamura, bafungira ahangaha, ku buryo nabo ubwabo wabonaga ko harimo abo byateye isoni, harimo n'abandi babonaga ari sawa. Ibicuruzwa babishyize ku isoko, abarangura nyiraho batiri karibu. Hanyuma bajyaga kwicara bakabona barimo baragera bashya. Pasiteri twari twicaranye arambwira ati: "Mwata aba filles d'honneur bambaye nabi." Ndamubwira nti: "Ni kazi kabo, turacungana n'umugeni." Tureba umugeni, dusanga umugeni yambaye neza. Dusanze yambaye neza, nta mpamvu yari gutuma umugeni tutamusezeranya. Ariko iby'aba filles d'honneur ntabwo twari kubitindaho, kuko ntabwo twari twazanywe n'aba filles d'honneur, twari twazanywe n'umukwe n'umugeni, kandi barasezeranye. Iyo umukwe n'umugeni baza bambaye nabi, ntabwo twari kubasezeranya. Si igitangaza rero ko umuntu ashobora kuba umuvugabutumwa nyamara ari umu fille, ko umuntu ashobora kuba umuririmbyi ari umu fille, akambara uko yiboneye, Imana ikamwihorera, akanaririmba, akanahogoza, akanabwiriza neza, Imana ikamworeka ikavuga ati: "Simpuzi, uri umu fille." Jyewe ndacungana n'umugeni. Imana icungana n'abageni, ntabwo Imana icungana n'aba fille. Sifa kwa Mungu, sifa kwa Mungu. Nushaka wambara uko ushaka.